Umunyarwanda niwe buriya, umunyarwanda yari umuhanga cyane, niwe waciye umugani aravuga ngo icyawe ntaho kijya, cyangwa se kuba warakoranye n'umuntu ibintu runaka, mwarabanye mu nzu, mwabanye mu nzu kuko wamukundaga kandi kuko wari umufitiye icyizere, none yabonye ko mutagikwiranye, murekure agende, murekure agende ajye n'ahandi, ajye kureba uko bimeze. Rero kuvuga ngo uje kuvuga ngo yakoze ibi n'ibi, mubye nta kintu bihindura, ntacyo bihindura, ntari bukugarukire ngo yagiye atagusezeye, ngo yari yaragusezeranyije, yaragusezeranyije ariko ntibyabaye. Wowe ahubwo icara utuze, wongere wiyubake wowe ubwawe, ureke kwirirwa wirukanka inyuma y'umugabo wamaze kwishakira umugore we, kandi nawe nibitamuhira ibyo ni ibimureba, nawe azabyakira uko nk'uko nawe uzabyakira. Ubwo wowe wacitse ururondogoro, hama hamwe. Niba koko uvuga ko usenga Imana kandi ukaba utari mwere, hama hamwe utuze, wongere wiyubake nk'uko Feredina n'ubundi yasanze wariyubatse, wongere utangirire hasi wiyubake. Kubivuga se biragufasha iki wa mubyeyi we? Nta kintu biri bugufashe. Shyira agapira hasi, ureke umugore w'abandi Mutesi, nawe ubwawe n'uriya mugabo umurekure, ahubwo utangire ubuzima bwawe. Uravuga ngo Feredina akunda gutwika, wowe se ahubwo wowe urabyanga? Ubu se wagiye kuri social media, wigeze wumva uriya mugabo hari ijambo na rimwe atobora avuga? Hama hamwe, ushyire agapira hasi utuze. Niba ukeneye umugabo uzamubona, kandi wavuze ko usenga, wavuze yuko, rero ihangane, abagabo barahari muri iyi si, na n'uyu munsi baracyavuka. Mutesi mushyira hasi, ubundi wiringira Imana. Kuki wiringira abana b'abantu? Kandi na n'uyu munsi uracyabiringira kuko waje ku none se ubu urabivuga ubundi ngo bigufashe iki? Wa mubyeyi we, nawe ntabwo uri shyashya, ntabwo wiyubaha. Umuhanga wo kurinda arinda ururimi rwe, arinda ururimi rwe. Rero wijya hariya ngo Mutesi ngo yantwariye umugabo, ngo Feredina ntibaza, uramutega iminsi. Uri Imana wowe, wowe uri Imana. Mureke nawe yirire hiti, nawe ararane n'umugabo, nako aranabizi, ararane n'umugabo amererwe neza. Ahubwo wimuhoza ku nkeke umubuza amahoro, ujya kumuvuga kuri social media. Niba utamuzi nyine ntabwo umuzi. None se ko mbona ari wowe wacitse ururondogoro, ujya kuvuga umugore mugenzi wawe, wamufashije hasi ukiringira iyo Mana? Wasarishije Mutesi yantwaye umugabo, ibyo azavuga hari ubwo azaza kugutabariza ngo uze umufashe. Ahubwo wowe si wowe wishyize hanze, ugashyira hanze ubuzima bwawe n'ubwa mugenzi wawe, mwararanye mwambaranye ubusa, waje kubitubwira twabigusabye. Ahubwo vuga ko byakurenze, wananiwe kubyakira, uza kwishyira hanze. Komera bibaho mu buzima, iyakire, wakire n'ibyabaye, ureke kwirirwa ujya kuvuga mugenzi wawe. Ni umugore nawe ni umugore, uko wenda we bishobora no kumuhira, kuko abantu bose ntago bubaka kimwe, nta nubwo abantu bateye kimwe. Mubyeyi tuza, ahubwo wowe wiringira Imana izaguha undi mugabo, kuko nk'uko wabivuze, nk'uko ukiri muto, uracyari muto nyine uzamubona. Tuza rero, ibindi ubishyire hasi.